Hello guys, umeze neza. Uyu munsi rero nje kugira ngo mbereke uburyo ushobora kuba ku bantu batunze ama Samsung, phone za Samsung. Ku bantu batunze amafone ya Samsung nje kugira ngo mbereke uburyo ki mushobora kuyatunga muzi nimba ari imideni cyangwa se atari imideni. Mwibutsa gukanda subscribe kuri Dr. Senga TV, gukora like, share and comment. Hari abantu bamaze iminsi banyandikira ese ni gute ushobora gucekinga cyangwa se kureba nimba phone waguze irimo ideni cyangwa se itarimo ideni. Icyo usabwa ni ukureba video yose ukayirangiza udatarukije, kuko hari abantu bajya kugura phone batazi kubicekinga cyangwa se batazi kubireba, ugasanga bashyiraho nka network cyangwa se bakora nk'ibindi bintu cyangwa se bafungura nk'ikindi kintu ugasanga isigarukamo ideni. Ntabwo bikiri ngombwa yuko utunga phone utazi ibyayo, ntabwo bikiri ngombwa yuko ugura telefone y'ideni. Nimba uzi ko nawe ibi bintu byakubayeho unyandikire muri comment, kandi nimba byanagufashije nabwo usige ubutumwa bwawe muri comment. Si ukureba ko irimo ideni gusa, ahubwo ngiye kubereka ibintu bitatu, harimo gupima screen ko ikora yose, harimo gupima sensor zayo, kuri iyo umuntu aguhamagara washyira ku gutwi ikanga gusiripinga, ikanga kuzima burundu, igakomeza yaka kandi ngo uri kuvugana n'umuntu. Wibutsa gukanda subscribe, like, share and comment kugira ngo tujye dukomeza tujyana mw'ibi biganiro. Ngewe mwumva ndacyari Dr. Senga TV nk'ibisanzwe, ndi hano kugira ngo njye mpora mbafasha mu buzima bwa buri munsi, mbereka uburyo ki ushobora kujya, usibye no kugura phone zino zisanzwe nka iPhone, nazo tugiye kujya tubereka ama tips yayo kugira ngo mujye mukomeza kuryoherwa na serivisi yacu. Mbibutsa gukora subscribe, like, share and comment kuri video yacu cyangwa se ku ma video yacu. Twagiye. Mbere na mbere uzabanza uze ufate phone yawe nk'ibisanzwe, ubona ko iyi ni Samsung. Reka duhere mu kureba ko iphone yacu ishobora kuba screen yose ikora. Nkwereke uburyo ki ushobora kuba wakiga gucekinga phone ikora ikirahure cyose, atari kwa kundi ugura phone ugasanga ikora igice kimwe. Twihuse rero, uraza hano usa nk'uca nk'ujya guhamagarira, wakande nongiza ukanda imibare ngiye kukubwira, ukanda akanyenyeri urwego, akanyenyeri urwego, warangiza ukaza ahangaha ureba handitse ngo touch hano hagati, hano handitse touch, urabona ko hahise haza utuntu tw'utuzu. Ni ukuvuga ngo iyo screen yapfuye ntabwo wuzuza hano hose ngo harangire, usa nk'ukoraho gutya ugasanga hadakora uratarutse, hajemo no umweru gusa, ugasanga hajemo no umweru gusa. Uyu mweru gusa rero ni ukuvuga ngo urabona ko ahantu hose ndi guca hari gusigara rino bara. Hano gupima ubuzima bwa screen. Urabona ko iyo screen idakora ntabwo hose hahura, kandi ikindi ugiye kubona cyo niharamuka hahuye birahita byikuramo, ariko iyo screen idakora ukarangiza guhuza hano hantu ntabwo bihita byikora, muri birahita byivanamo. Urabona ko bivuyemo. Ikindi ushaka gupima ko bayihinduriye kamera, ni ukuvuga ngo kamera yayo y'umwimerere, kamera yayo uje ugakanda hano kuri kano kantu kanditseho ngo ni mega cam. Aka kantu iyo ugakanzeho urabona ko iyi ngiyi impamvu utabona yuko nyine ntuze yayo ari original, urabona iyi ngiyi ifotora ari uko ishobora nko kuba iri kuri 20 cyangwa se iri hejuru ya 15. Urabona kubera ko irimo umuriro mukeya ntago yakemera gufotora, ariko iyo ukanzeho
ukabona nyine urafotora bisanzwe ukanzeho hano, iyo kamera iba ari iyayo. Ariko iyo ukozeho ntifunguke ntabwo kamera iba ari iyayo. Tugiye kureba nimba iyi fone sasa ari iy'ideni. Hazamo hano ukande imibare uri kubona 00 urwego, nurangiza ukande kuri simu 1. Urabona ni ukuvuga ngo iyo telefone irimo ideni ntabwo ukanda imibare ngo ize, cyangwa se ibi bintu uri kubona hano ngo bize, wapi. Iyo irimo ideni ni ukuvuga ngo ntabwo ubona zino information, nta n'imwe ubona. Ariko iyo irimo ideni namwe murabibona hano, ni ukuvuga ngo ahangaha iyi fone uri kubona gutya nta deni na rimwe ririmo, nta deni na rimwe ririmo. Nuramuka ubikoze ugakanda imibare, iriya mibare nkweretse, ukabona ibi bintu ntabwo bije, uzamenye ko iyo fone yawe ari iy'ideni.